cy'imodoka kugira ngo bakibakure hejuru birananirana. Insinga zikajya zicika kiranirwa mbese bafata umwanzuro wo kuhashyira abantu baharinda, baraharinda buracya, urumva cyabaraye hejuru buracya mu gitondo bakibakuyeho mu masaha agana saa tatu gutyo saa mbiri. Urabaha amakuru ahari kandi y'ukuri, bareke guhimbahimba izindi nkuru z'ibihuha, baze tubaha amakuru. Yego, hari amakuru avuga ko yari ari kumwe n'abandi bantu atari we wenyine, kandi nabo bakaba baba bitabye Imana. Ayo makuru yo ni ukuri byo kuri abo bantu havuyemo Donati? Ni ukuvuga ngo imodoka yari irimo abantu bane, ubwo gukuramo Donati abandi bose bitabye Imana bapfanye na pasiteri. I Buganda agiye kuzana abashyitsi, yari agiye i Buganda agiye mu murimo w'Imana, umurimo w'Imana ahura n'abashyitsi. Ni ukuvuga ngo pasiteri ibintu asanzwe akora byo gufasha abantu, ibintu bye byose ni umurimo w'Imana. Nta mwanya we na muto yatakazaga mu bindi, byose yari umurimo w'Imana. Ntabwo umurimo w'Imana ari ukubwiriza mu rusengero, iyo agiye gufasha umuntu aba ari umurimo w'Imana. Yego, Imana niyo ibizi, dutegereje amaboko y'Imana. Yego. Hanyuma mbere y'uko dusoza, umuntu yakubaza gahunda ziteganyijwe uyu munsi? Gahunda ziteganyijwe kiriyo kirakomeje. Yego, guhera saa cyenda hari ibitaramo, korali ziraba zihari, abakozi b'Imana barahari. Yego, kugeza igihe tuzamuherekereza. Yego, hakaba hari gahunda tuzi yuko yari afite YouTube channel yiwe. Yego, YouTube channel yiwe hari ubu ni ryari nzamara imirimo wampaye ngo nsezere ku isi uze nkwifuriza ibihe byiza. Nubwo twe turi i Kigali tutameze neza kubera inkuru y'incamugongo y'urupfu rwa mwene data umuvandimwe wacu Pasteur Theogene mwamenya cyane ku izina ryitwa Inzahuke. Tugize umugisha wo kuba turi kumwe n'umwe mu bavandimwe b'umudamu wiwe, nishimiye kuguha ikaze. Murakoze cyane. Mumeze mute? Ntabwo byoroshye ariko Imana iri kugenda iduha imbaraga zo gukomera. Yego, waha ikaze kuri Kiranuka TV kugira ngo tuze kuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye. Yego, Pasteur. Yego, iyi nkuru y'incamugongo ijya kubageraho yabagezeho mu masaha ya saa tabaze nibwira abadukurikiye. Amazina yanjye nitwa Ange Kelly, nirushwa amaboko, ariko abantu benshi banzi ku izina ryitwa Mama Music. Ndi umuhanzikazi, ndirimba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, n'umunyamasengesho. Muri make ndi umukozi w'Imana. Hanyuma wari ugize uti inkuru yatugezeho mu masaha cyenda, mu masaha angahe? Inkuru yatugezeho mu masaha tanu z'ijoro, njyewe nibwo nayakiriye. Maze kuyakira mbaza abantu bari bari kumwe, mbasha kubonamo undi mwana twabanaga, twareze. Nasanze umugabo wanjye arera witwa Donati, mpamagara telefone ye. Maze kuyihamagara nitabwa n'umugande, niwe wari wayitoraguye. Hanyuma mubaza amakuru yose, ambwira ko nyine bakoze impanuka,
ibikoresho bagatema urugi bakamukuramo ari naho babone iyo telefone Donat niwe mwabashije kuvugana ntago twabashije kuvugana kuko yamaze akanya gato nawe ahitagwa muri koma navuganaga n'uwo ngo wari umuriho kwirwariro yego ibitangazamakuru bitandukanye byagiye bivuga iyi nkuru y'urupfu mu buryo butandukanye yego ariko rikambwira abantu turi kumwe muri aka kanya ko tugize amahirwe kuganira mu bavandimwe ba madame Théogène yego baraza kuza gusobanukirwa byinshi bitandukanye n'ibiri kugenda bivugwa mu itangazamakuru cyane ko ngera hangaha aribwo nsobanukiwe yuko Pasteur Théogène yitabye Imana ari kuva mu ivugabutumwa hariya mu gihugu cya Uganda urumva n'umukozi w'Imana nta bindi bindi akora biri kure y'umurimo w'Imana nubundi byo yarari gukora n'umurimo w'Imana yakoze impanuka ari kuzana n'abandi bakozi b'Imana abantu b'Imana bagaruka mu Rwanda yego yego hanyuma mbere yuko afata urugendo rwo kwerekeza mu murimo w'Imana Uganda hari amakuru y'umwe mu bahanuzi umuhanuzi witwa Nyirapasika hari ubuhanuzi yari yahanuye mwebwe bo mu muryango uyu wa hafi ukimara kubona ariya makuru ya buriya buhanuzi mwatekereje iki Théogène wabuhanurirwa akiri mu isi y'abazima we mwabonaga yarabwakiriye gute nabibonye bagiye babushyiraho cyane ku mashusho media ariko nagira ngo mbwire abanyarwanda bose Imana iravuga kandi ikavugira mu marenga ngira ngo n'ubuhanuzi buvuga ngo imusinyiye kontra y'igihe cyose na visa y'igihe cyose kandi imucishije muri VIP abantu badasenga nibo batabasha kubisobanukirwa ariko twebwe twahise dusobanukirwa ko ari ubwiru bw'Imana yakoreshaga kuko yavuze ko agiye sinabwo bwonyine hari n'ubundi bw'uko agiye mu ndege vuba iki kuvuga ngo kontra y'igihe kirekire ni ukuvuga ngo yari amarenga Imana ishaka ko kutubwira ko ari umukozi wayo Imana yemera yego kuko nureba neza urasangamo ijambo Imana yanyujije mu mukozi w'Imana rivuga ngo bamwe ntibarenze uyu mwaka yashakaga kumubwira ko bamwe wenda hari abantu bazava mu byizerwa ariko we akaba igihe cyo gukorera Imana no kubana nayo ari igihe kiri ari kontra y'igihe cyose ubwo nibigaragaza ko Imana yari iri kuducira amarenga nuko tutabimenye kuko yitwerurira ntago kubyakira twari kubyakira ahubwo yo yakoresheje amarenga yayo itwereka yuko nyine igiye gusinyana nawe kontra y'igihe cyose ari igihe cyose nyine agomba kubana n'Imana igihe cyose yaciye amarenga ko igihe cyo kuba mu isi kirangiye dore ko mu isi duhura n'intambara n'ibibazo n'ibigeragezo ejo wagongwa n'ikintu se umuntu yasitaraga akomereka cyangwa wanabivamo ariko Imana yo ivuga mu bwiru bwayo ivuga ko isinyanye nawe kontara y'igihe kirekire bivuze ngo nta gutandukana n'Imana Imana yashakaga kugaragaza ko itagomba gutandukana nawe agomba kubana nayo igihe cyose yego kandi turahamya tudashidikanya ko Pasteur ni umugeni Imana yasaruye ibyeze yamwishyiriye kuko no mu kiganiro aherutse gukora nawe yabaye nk'uducira amarenga yo kudusezera avuga ngo ntibamujijishe abantu bose bazapfa nawe arenda gupfa kandi azapfa aseka yego ntabwo byoroshye kwiyumvisha ko urupfu nk'uru nguru mu matwi y'abantu cyane ko twese muri rusange twamukundaga yego
byo mu rwego byari sinzi niba navuga ngo birenze no kumukunda yego bitewe n'uburyo uru rupfu rwe rwahungabanyije imitima y'abantu benshi cyane benshi nimvuga ngo ni benshi wumve ngo ni benshi yego ari mu bantu twaherukanaga mu byo kwa kabiri w'icyumweru gishize yego ku buryo twahe dufitanye gahunda yo kubonana n'ubundi kuri uyu wa kabiri w'iki cyumweru tugiye kujyamo yego ariko reka dusimbukire kuri tere y'Ubugande wewe wavuganye n'abantu bari bari kuri tere y'Ubugande yego iyo saha witabiye ho telefone bakubwiraga ko bakoze impanuka ahise ava mu mwuka bakubwiraga ko bimeze bite urumva nabo nta kuntu bari guhita babimenya kandi kibisi kibari hejuru nukuvuga ngo ikibisi cyaraburiye kijya hejuru y'imodoka kirayitsindagira kugira ngo bamenye ko bakiri mu mwuka cyangwa batakiri mu mwuka ntago bari kubasha kubimenya nabo yego gusa muri ayo masaha ya saa tanu barimo barakuramo uwo donati nibwo bamenye ko n'abandi bashize mu mwuka yego kandi ko bo kubakuramo ntibyari gukunda byari byananiranye yego ukimara kumva ayo makuru waba warabashije kugera iBugande nge ntago nagiye iBugande hagiyeyo sister madamu wenyine n'abandi bantu nanjye ngumana n'abana mu rugo yego byafashe igihe kitari gitoya kugira ngo abantu twese muri rusange twemere yuko ari byo jyewe iyi nkuru y'uru rupfu yangezeho saa 12 za mu gitondo top amagawe n'uwitwa Witonze Selfhad yego umuhanzi mugenzi wacu yego sinayifata pero ari iki hakiri mu kajoro sinari nzi icyo ari kumbwira nabonaga ari na Tigo nza guhamagarwa n'undi munyamakuru mugenzi wanjye arambwira ngo wamenye yuko Pastor Theogene yitabye Imana yego ngiwe ndi mu bantu bahise bakupa telefone kuko numvise ko ibyo iyo nkuru numvise ko idashoboka yego numvise ko idashoboka nkupa telefone mitangira kubitangaza makuru nsangaza buri nshya yabipostinze nsanga Simbi TV nayo yapostinze ndongera ndagaruka njya kuvugisha wa murarambwira ati nyamara yapfuye mvugisha Selfhad arambwira ngo byarangiye Najye namuhamagaye mubwira ko byarangiye muri ayo masaa sita namuhamagaye saa sita z'ijoro mubwira ko umuntu wacu nyine birangiye yego kuko ndi mu bantu ba mbere bakiriye ayo makuru ndi mu bantu ba mbere bakiriye amakuru y'impamo kuko byarangiye nta gushidikanya ariko najye ubwanjye byambereye nk'inzozi nkajya numva atari byo kubyakira ubu nibwo twatangiye kubyakira koko ko yagiye nubwo bitatworoheye yego kuri wowe uri hafi ya ni mukuru wawe ni mukuru murumuna wawe niwe mutoye kuri wowe uri hafi ya murumuna wawe yego we uyu muri isegonda ubutuvugana uhereje yakiriye inkuru we ahagaze ate noneho yego birumvikana ntago byoroshye ariko Imana iri kumuha imbaraga ikagenda imukomeza n'abanyarwanda muri rusange barahari n'aba diaspora barahari bakomeje kutuba bugufiya ari kubona atari wenyine yego ntibyoroshye ariko Imana yamuhaye imbaraga yego hanyuma ku bari bageze iBugande bababwiye ko babashije noneho gukura umubiri wa Pastor Theogene munsi y'imodoka mu masaha yasangahe ko twarinze tugeza kuvuga ngo impanuka yaba hagati ya saa mu masaha atatu mu masaha ine amakuru y'impamo urumva muri aya masaha ine inkuru zari ziri gucicikana ariko twumva ari nk'abatubuzi bari kudutuburisha Satano nibwo twamenye amakuru y'impamo neza n'umyomuro wari ufite telefone ya Donati akajya ajyaho impanuka yabereye akanandebera n'uwo Donati nanabwira abantu bari gupostinga ko Donati yapfuye Donati aracyari muri koma ubu bamugejeje niho ubu bamwimuriye mu bitaro by'i Kanombe ubu niho ari
nsaba n'abantu bagira umutima wo gutabara no gufasha kuko Donati n'umwana w'imfubyi bakomeze batube hafi. Murumva twagize ibibazo n'umuryango nk'ubundi wagize ibibazo by'abantu bangana gutya. Ko Donati twaramureze, namusanganye n'umugabo babana, dukomeza kubana narashyingiwe, ahava mu bihe byo gukora ubukwe yaje no kuba kwa pasiteri. Pasiteri nawe ni umuntu twabanye mu rubyiruko, twabanye dusengana mu bihe byo gusenga mu magroupe, hanyuma n'umuvandimwe wanjye barabana, urumva n'umuryango umwe. Najya ngusaba abantu batabara rero batube hafi. Ari Donati uri mu bitaro uri muri ko mumeze nabi, ni umwana w'imfubyi, hanyuma na hano mu rugo batube hafi. Yego, hanyuma rero ayo makuru narayamenye, yamenya muri ayo masaha barwanye n'ikimodoka kugira ngo bakibakure hejuru, birananirana. Insinga zikajya zicika, kirananirwa, mbese bafata umwanzuro wo kuhashyira abantu baharinda. Baraharinda buracya, urumva cyabaraye hejuru buracya mu gitondo, bakibakuyeho mu masaha agana saa tatu gutyo, saa mbiri. Yego, ni amakuru atari meza kuyumvisha amatwi yacu yuko byagenze, ariko kandi abantu bihangane kugira ngo babyumve. Bareke kwita ku nkuru z'ibihuha. Hari uburyo abanyamakuru bari gutegura inkuru akayitambutsa ukabyumva, akayitambutsa ukabyumva, ariko ni byiza ko twaganira n'umuntu wifitiye amakuru nyayo yuko nta kibazo rwose byagenze. Turahari, amakuru abayashaka baze tuyabahe, ariko kwa guhimba inkuru cyangwa kwandikaho uriya ni umushumba, ni umukozi w'Imana, ni intwari y'igihugu, ni intwari y'Abanyarwanda, ni umuntu waremye b'icyizere abana bo mu muhanda, abantu bakora umwuga w'uburaya, abarema b'icyizere cy'ubuzima. Ni umuntu wakoreye Imana, niwe Obadiya twasigaranye hano ku isi. Nta mpamvu rero yo guhimba inkuru, turahari turabaha amakuru ahari kandi y'ukuri. Bareke guhimbahimba izindi nkuru z'ibihuha, baze tubaha amakuru. Yego, hari amakuru avuga ko yari ari kumwe n'abandi bantu atari we wenyine, kandi nabo bakaba baba bitabye Imana. Ayo makuru yo ni ukuri byo kuri abo bantu havuyemo Donati? Ni ukuvuga ngo imodoka yari irimo abantu bane, ubwo gukuramo Donati abandi bose bitabye Imana bapfanye na pasiteri. Yego, imibiri yabo bo iri he? Bo baracyari Kabare muri Moruge, bategereje ba nyirawo. Hari ibintu by'ibyangombwa biba bikenewe ko buzuza, hanyuma pasiteri we bamuzanye. Umurambo we waraye mu gihugu Kacyiru, niho umurambo we uri muri Moruge. Yego, bari abagabo, bari abadamu, ibitsina byombi. Yego, yari umugabo n'umugore? Ubwo ni umugabo n'umugore we? Oya, ayo makuru yo ntabwo nyazi kuko ni abanyamahanga. Yego, hari n'aba sakaje inkuru bavuga ko abo bantu umwe yari fiance wundi. Ntago ayo makuru ntayo gutegura ubukwe, urumva. Pasiteri ava muri uwo murimo w'Imana yatubwiye ko azanye abashyitsi, azanye n'abashyitsi. Urumva amakuru twari kuyahabwa nawe ahageze. Yego, cyangwa se madamu we yamara gufata imbaraga bategereze, wenda hari icyo umutware yaba yaramubwiye kuri abo bantu. Ariko ayuko yari fiance cyangwa umugabo n'umugore, nta makuru ahagije tubifiteho. Mbese ni ukuvuga ngo abari gutambutsa inkuru bavuga ko yari agiye i Buganda agiye kuzana abashyitsi, yari agiye i Buganda agiye mu murimo w'Imana, umurimo w'Imana ahura n'abashyitsi. Ni ukuvuga ngo pasiteri ibintu asanzwe akora byo gufasha abantu,
ibintu bye byose n'umurimo w'Imana mwanya we na muto yatakazaga mu biti byose yari umurimo w'Imana ntabwo umurimo w'Imana ari ukubwiriza mu rusengero yagiye agiye gufasha umuntu aba ari umurimo w'Imana yego reka gato tugusabe udusangize ubuzima bwa Théogène uko wari umuzi mbere y'uko yitaba Imana uhere icyo gihe uvuga ngo twabanye turi urubyiruko twabanye gutya udusangizeho Samari ho gatoya uburyo wewe Mama Music mukuru wa madamu wiwe uburyo we warusanzwe umuzi uburyo wamubonaga ese koko niba nawe wabonaga yuko hari ibikorwa bigaragaza ko ari umugende tutitaye ku buhanuzi bwagiye buhanurwa tutitaye ku magambo y'ibyo we yagiye yivugira wowe ku bwawe wabonaga ko ari umugeni ntago twabibonaga ntago urumva ko ntago twabibonaga gusa imirimo yakoraga yakoraga nk'umuntu uri gusiganwa uko yakoraga ibintu byinshi cyarimwe ibintu byamuzamo byo gufasha abantu agahita bikora wabonaga ko ari gukorana imbaraga byihuta nk'umuntu rwose wenda nuko twebwe nk'abana b'abantu tutabimenya ariko imbaraga yakoreshaga ubundi bwo twatangiye kugenda dusobanukirwa hanyuma Pasiteri Théogène twamenyanye mu mwaka wa 2005 nibwo twamenyanye tubana mu magroupe y'abanyamasengesho urumva bari bakuru kuri njyewe bakunda gusenga tujya gusengera mu buvumo tukabasangamo aza kubwira isi wacu mu Kiyovu aho nasengeraga 2006-2007 tubana muri groupe yitwaga badatana mu mujishi ku itorero rya Kiyovu ubuzima bwe bwari ubuzima butoroshye bugoye ubuzima mbese butari bworoshye ariko twasenga Imana ikajya imuvugaho ibi byose Imana yari imaze gusohoza turabana turabana hanyuma ariko yari n'inshuti yakundaga umugabo wanjye kuba atamuzi umugabo wanjye twa mwene Gihome abandi bakamwita Izabisiribanga cyangwa Papa Music ariko amazina ye bwite ni Mudaheranwa Jean Pierre hanyuma yajyaga akunda kuvuga ijambo yabakundaga ari abantu babiri we nta joro ridacya akajya asenga Imana akavuga ngo Mana uzamfashe aba bantu uko mbona bameze nanjye uzanteze intambwe ari akantu yatubwiye yakundaga no kukavuga mu rusengero avuga ati nari mfite ibiceri mbabonye abakozi b'Imana mbaguramo fanta ya koka bwira Imana ngo Mana utu duceri nitwo nari mfite ariko iyi fanta nguriye aba bakozi b'Imana ndakwinginze uko batera intambwe nanjye ujye unteze intambwe unzamure biba byiza rero barakundana hanyuma nza gukora ubukwe aramwambarira urumva umuryango tuba tugize umuryango njye n'umugabo urumva murumuna wanjye we twabaga turi kumwe igihe cyose hanyuma nawe Imana yari yaraduha isezerano turi abakobwa kuko twarakundanaga cyane tubwira ngo mbabonamo nk'impanga kandi nzabakorera ubukwe mukurikirana nta gihe kizacamo kandi uko niko kuri twabukoze mu mwaka umwe nabukoze mu mwaka umwe nabukoze mu kwezi kwa karindwi nabo mu wundi mwaka bakora ubukwe yego twese Imana iradushingira dukorera ubukwe urumva twakomeje kubana nk'umuryango Imana rero igenda itabara idutabara idutabara ituzamura niho ahangaha byari bigeze ahangaha muri Samari mbese nubwo buzima bwa Théogène yakundaga umurimo w'Imana agakunda gusenga agakunda abantu b'Imana kandi agakunda gutanga ku buryo yanatangaga n'icyo yakabona
cyangwa atanakibona ariko akizeza umuntu akamubwira ati humura bizakunda kandi nawe ubwo bushobozi wenda ntarabubona ariko Imana ikanamuba hafi ikanabushoboza akanabikora yego abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bafite amagambo avuga ngo tuzongera gukura hehe umuntu umeze nka Pasteur Théogène abandi bakavuga ngo ugiye tukigukeneye igihe ugiyemo si cyo cyawe Satani arakudutwaye arakwibye yego ku buryo bamwe batatinye no kuvuga ngo niye mpamvu abakozi b'Imana bari kugerageza kuvuga ukuri impfu ziri kubatwara bahita bagenda bashingira kuri bene data nabo batambutse yego abageni Esther haleluya haleluya yego Esther turabageni haleluya wagiye Esther umuririmbyi umuririmbyi ku gasave wagiye yego witwa Daniel nawe wagiye abakozi b'Imana batandukanye bagenda bavuga ngo ibi bintu ntago bishoboka abakozi b'Imana baratambwe oya naho hantu ho gutambwa ntago nemeranya nabo kuko ijambo rya mbere ku banyarwanda bose bari kundeba bananyumva bamenye ko mwisi atari iwacu nk'abizera turi abashyitsi turabimukira hari uvuze ngo njye badasiganwa nshaka gusingira icyo Kristo yamfatiye na Yesu ajya kugenda yaravuze ngo simba size nk'imfubyi nubwo ngiye kubategurira aho muzaba kuko aho nzaba namwe ariho muzaba nk'abakozi b'Imana rero muzi ko twirirwa tuvuga ko aha mu isi atari iwacu turi abageni nagira ngo menyeshe ko abantu babyumve neza ntabwo abakozi b'Imana batambwe ahubwo turi abashyitsi hano mu isi kandi umushyitsi igihe cyose arataha atahi wabo dufite gakondo Imana yaduteguriye igomba gutuza mu muntu wese ubashya Imana akayikorera akayizera agakiranuka byo bintu biragendana hatabuzemo na kimwe ndagira ngo bwire abantu ko Imana ntakikorera guhomba ijya kuzana Pasteur Théogène yari izi ko izamukoresha mu buryo bumeze kuriya igihe kirageze iramucyuye ubwo imirimo ye nyine yagombaga gukora yari iyo ngiyo nimugoroba hano hari abana benshi cyane bavuye mu muhanda baje nimugoroba kwifatanya natwe bari bafite agahinda bavuga ati niwe watubwirije tureka urumogi tureka itabi tureka imico mibi adusubiza mu ishuri ndababwira nimukomere Imana irahari Imana yaremye Théogène iracyafite amaboko Imana yabahaye Théogène iracyafite abantu ibitse mu ibanga ryayo bakora n'ibirenze cyangwa bagasubukurira naho Pasteur yaragereje kandi natwe ntago tubatereranye uko Imana izadushoboza tuzakomeza tubane n'aba bantu yego ama music we ntago abakozi b'Imana batambwa ntago bibaho oya sobe ry'Imana ravuga ngo ukiranutse w'Imana ararinzwe yego urupfu rwa Théogène ruje rukurikira ubuhanuzi nyine bwatambutse nibyo yifuza ko tugarukaho hatambutse ubwo witwa Evote yego niwe wavuga ngo hagiye gupfa abantu yavuze we abantu babiri avuga ko hagiye gupfa umuntu ukomeye muri politique anavuga ko mu gisata cyitwa abakozi b'Imana naho hagiye gupfamo umuntu kandi hazavugwa amagambo atandukanye muri ibyo bice uko ari bibiri hari n'ubuhanuzi nange nasohoye mbere y'uko ubwo buhanuzi bwose buza ubuhanuzi bwavugaga ngo Imana anyeretse ko Satani hagiye gukurikiraho impfu nyinshi yego izo mpfu ziraza kwibanda mu wa Pasteur yego nahambere navuze nujya kuvuga ko ziri bwibande mu bavuga butumwa yego nongera kuvuga ko ziri bwibande mu bahanuzi yego mu buryo nabisobanuyemo nasobanuraga ko Imana yambwiye ngo twebwe ubwo ndi kuvuga muri rusange kuko nawe umukozi w'Imana
n'abadukurikiye n'abakozi imana ngo twezwe kuko imva zacu zamaze gutegurwa yego ubwo nibwo buryo ubwo buhanuzi naburekuyemo wenda ndaza kuguha akantu gato uze kuza kumva uko bimeze yego mu byukuri hanyuma y'uru rupfu rwa Theogene no kumusezeraho abantu bakomezwe kwezwa rushatse kuvuga iki muri societe ndetse no mu bantu yigishije mu yabwirije ubutumwa icya mbere mu Kristo we ni itegeko kwezwa ubudashaka kwezwa ubwo nta rwo wabushaka ku mu Kristo nagira ngo mbamenyeshe ko najye Imana imaze iminsi mbwira ngo mbwira abantu ko amazi atari ya yandi bezwe bagira umwete wo kwezwa kandi bagira umwete wo kubana amahoro irambwira ngo wasengaga rimwe asenge kabiri kwezwa rero irambwira ngo amagare yamarutse ari menshi kandi nta gare rizasubirira yaho igare ryose rifite umugeni rizajyana igare ryawe rishobora kuba impanuka rishobora kuba uburwayi rishobora kuba amagare yamanutse ni menshi nagira ngo mbwire abantu b'Imana bezwe n'ikimana idusaba naho ibindi ni ibyayo uwezwa yezwa ni nako bibirivuga n'uwandura nashaka akomeze yandure cyangwa ahidukire yegere Kristo nk'umwami n'umukiza amabere w'ubugingo yego ntabwo nifuza ko tuza gutinda cyane ahubwo nifuza ko tuza gucumbikira hafi ahangaha ariko noneho aka kanya umuryango yego tugarutse ku muryango yego tuzi neza yuko Pastor Theogene ari imfubyi ku babyeyi bose ndetse akaba yaragaragaye mu bitangazamakuru bitandukanye avuga ko ari we muvandimwe wivukana ubwe yego asize umugore n'abana bane ariko muri iyi minsi turi mu kiriyo kumwunamira kwibaza ibintu byinshi ku rupfu rwe mu gihe tutaragera ku munsi nyawo kubika umubiri we yego niki wasaba abantu noneho badukurikiye muri aka kanya mu buryo bugaragara we uri hafi y'umuryango nabasaba kutuba hafi bakatuba hafi mu buryo bwose bakaza kwifatanya natwe kuba turi kumwe nabo muri iki gihe kitoroshye hanyuma kugeza umunsi turi buze gutangarizaho gahunda z'ukuntu ibintu byo kumuhera hanyuma imbaraga bafite uko umutima ubabwira babikoreshe ndabaha nimero za madamu wa pasiteri ku buryo uwagira ubufasha atabasha kuhagera nk'abantu bo mu mahanga ushobora kuvuga ati ntago nabura uko mpagera ariko hari ubundi buryo nshaka kuba hafi y'umuryango ndabaha nimero ya madamu Pasiteri Theogene nta kibazo urayitubwira natwe turaza kuyandika ego ni 0783 41 30 85 081 30 85 ikaba ibaruye kuwitwa Uwanyana Asia ni nawe mutware wa pasiteri ni nawe madamu wa pasiteri Theogene hanyuma abashaka kuhagera kuko ntago afite imbaraga zo kwitaba abantu bamuyoboza cyane ndabaha nimero yanjye ya telefone bampamagare ndabayobora ni 0785 6129 yego nimero ya madamu Theogene niyo koherezaho ego inkunga yo kumushyigikira no kumufata mu mugongo ego hanyuma nimero yo kuyoboza ku muntu utahaze ariko ashaka kuhaza ego kuko ntabwo ahejwe aguhamagare kuri iyo nimero ya telefone ego uko byagenda kose ego uri tayari ndahari nta kibazo ngewe ndahari Imana irakomeza iduha imbaraga hanyuma n'uwashaka gufasha Donati nawe yanyura kuri nimero yanjye akambaza uko bimeze kurumva ngewe ndi hano ariko papa wacu nawe ari rumva n'abantu bacu bombi
nta kibazo yanyuraho akambaza ubusobanuro nkabuyobora uburyo inkunga ye yagera kuri Donati. Yego. Amakuru avuga ko kuri Donati iyo aza kubasha kubona ubutabazi bwihuse direct. Yego. Uyu munsi tuvuga tuvugana abatari muri condition arimo none. Oya. Kuko nubundi yakoze impanuka umutwe we nubundi uko imodoka yagize umutwe we yahise akomereka atangira kuva amaraso ntago twavuga ko ari ubutabazi ahubwo ikibazo ngira ngo ntago nabivuga kuko ntari umuganga ariko nubundi umutwe we birashoboka ko yawukubise ku cyuma kuko yahise aka video uwo muganda yanyoherereje ari mu modoka byarari kuva amaraso mu mazuru. Yego. Hari icyizere yuko we yatangiye no kubyimba. Imana niyibizi. Imana niyibizi dutegereje amaboko y'Imana. Yego. Hanyuma mbere yuko dusoza umuntu yakubaza gahunda ziteganyijwe uyu munsi. Gahunda ziteganyijwe kiriyo kirakomeje. Yego, guhera saa cyenda hari ibitaramo, korali ziraba zihari, abakozi b'Imana barahari. Yego, kugeza igihe tuzamuherekereza. Yego, hakaba hari gahunda tuzi yuko yari afite YouTube channel yiwe. Yego. YouTube channel yiwe hari uburyo mwatekereje mushobora gucishaho gahunda zose, amatangazo zose kugira ngo abantu baze kuza kuba nayo baye kuri. Yego, turabikora. Turaza kubikora, bishobora kunyura kuri YouTube ye cyangwa tukabicisha ku zindi nkuta. Yego. Reka tukubwire ngo wihangane, niwe tubashije kuganira nawe kubera ko uko biri kose biragaragara ko ufite akabaraga gake nubwo ari gake ariko uragafite ko kuba watuvugisha. Icyakora abantu badukurikiye muri aka kanya mwuka byaramwe ejo nibwo nababwiraga ko Theogene yari inshuti ya benshi inshuti y'Abanyarwanda inshuti yacu. Yego. Rero imirimo yakoze yarabitsaga. Yego. Uyu munsi nitwe tugiye kumubikurira. Yego. Tugiye kumubikurira ubufasha bwo gufasha abana basigaye, tugiye kumubikura buri kimwe cyose. Ariyo mpamvu kuri nimero twavuze ya Madame Theogene ariyo twese muri rusange dukwiriye gucaho mu buryo ushoboye, mu buryo nshoboye ukamushyigikira kugira ngo nawe muri iyo kondisi arimo abone yuko afite abavandimwe bari kumuba hafi. Yego. Mama Musica ushobora kumucaho kuko urumva n'umuryango uri muri kondisiyo mbi cyane, ntavuga ngo ni nziza, ni mbi cyane kuvuga ngo dufite ikibazo cy'uwatabarutse, dufite n'ikindi kibazo cy'undi turwaje nawe ushobora gukoma umeze nabi isaha n'isaha cyangwa se Imana ikabimugaruye. Ibyo byose ni ibintu bisaba kugira ngo mubone abantu bo kubaba hafi, haboneke ushobora kugera kwa muganga kureba uwo muvandimwe nawe uri muri kondisi itari nziza, haboneka bo gusigara ku mubyeyi. Urumva ni ibintu bisaba ubwitange ku muntu muri aka kanya udukurikiye. Yego. Mu buryo bwose bushoboka rero mu bisobanuro byose bagusobanuze. Yego. Hari n'umuntu utabona nimero ya Madame Theogene zose murazandikaho, natwe turagerageza zose tuzandike kandi tuzitandukanye. Tuvuge ngo iyo ya Madame Theogene yo gucishaho ubufasha ni iyi, iyo kuyoboza no gusobanuza. Gusobanuza kugira ngo baze kugenda bamenye uburyo bari bubikoje. Hari n'uburyo bw'urubuga rwa WhatsApp mwaba mwamaze gushyiraho rushobora gucaho ibintu by'amatangazo. Ntabwo turabikora, urumva twari dufite ibintu byinshi, bageze ni hano nimugoroba bananiwe cyane. Ibi bintu nibwo turi kubishyira mu bikorwa, amatangazo yo bari buyabone turacisha ku mbuga zacu. Yego, bari buyabone. Reka rero tugushimire kandi tukubwire ngo ukomere wihangane. Yego, murakoze. Gato mbere y'uko ngusezera. Yego. Hari umuvandimwe twaganira arambwira ngo dufite ikibazo cy'ibitangazamakuru n'inkuru biri gusohora. Hari uburyo ibitangazamakuru biri gusohora inkuru zishobora kuba zatuma Madame Theogene atamererwa neza. Yego.
ntabyo ndabona ntago nagize umwanya wo kujyaho cyane ngo ndebe ndaza kujyaho ndebe yego ariko message wahereza ibitangazamakuru muri aka kanya noneho badufashe kuko ibi bintu byaduhungabanyije cyane kubura umuntu wacu muri ubu buryo byatugoye cyane kubyakira batubabarire ntibadusonge ngo hazamukiremo ibindi batwandikaho inkuru z'ibinyoma badufashe ukenera amakuru araza tuyamuhe barinde umuvandimwe wanjye we numva yanamugezeho bataramukura mu modoka bamukuye mu modoka babaga imodoka byose abireba afite nta mbaraga afite yabonye ibintu birenze ubwo rero birasaba ko itangazamakuru ritworohereze ndarisabye ukerera amakuru aza abaza umuntu witwa Mama Music ndamusobanurira amakuru ndayamuha ariko ibintu by'ibihuha n'ibinyoma ndabigenze rwose mudufashe icyo gikomere nacyo cyaba igikomere cyakomeretse imitima yacu yego hari uburyo nk'umuryango mwashyizeho sécurité y'umushobora kubanza akagerwaho mbere yuko hagira inkuru ishobora kuba yatangazwa cyangwa hagira umuntu ushobora kuba yabazwa amakuru akaba yatangazwa kuvuga ngo ubu ni jye uhari na Madame Pasteur mere ntago yabasha nta mbaraga afite Madame Pasteur nta mbaraga afite zo kuvuga nta wundi rero urumva ni jye bagomba kubaza amakuru yego uvuze ngo n'amatangazo yose nicyo twakenera n'itorero amatangazo y'uko imihango izagenda n'itorero naje uriya n'umushumba yego umupasiteri amakuru arananyuzwa ku nkuta za DPR natwe amakuru abantu bari buyamenye nta kibazo yego turagushimiye ku makuru uduhaye kandi abantu babyumvise uko gahunda ziteganyijwe abari bafite ibitekerezo by'uko bavuga ati umuvandimwe ashobora gusezerwaho uyu munsi ntago birashyirwa ku murongo hari ibintu mu by'ukuri bitarashyirwa ku murongo cyane ko umubiri wiwe wagejejwe i Kigali mu masaha numvise ya saa tanu niko z'ijoro saa tanu oya bahageze mu masaa mbiri gutyo z'ijoro saa moya ego akaba aruhukiye ku bitaro bya Kacyiru yego bya polisi hariya ku Kacyiru yego ibindi bisigaye byose bikurikiranwa hano mu rugo iwe nubwo hari abakozi b'Imana batandukanye basabaga ati turasaba ubuyobozi bwa DPR kugira ngo budutegurire ahantu hagari hanini ho kuzasezerera umuvandimwe wacu ibyo nabyo ubuyobozi bwacu buraza kubitekerezaho niba biri gutegurwa nk'uko ibyifuzo babyifuje birashoboka ko bizasohoka no mu matangazo yego turagushimiye mukomeze mwihangane kumwe namwe ibisigaye abadukurikiye bakomeze gukomerera mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwenge nitwa Ezekiel mukore subscribe mushyaringe kandi niba imihango yose izaca kuri YouTube channel ya Pastor Theogene Nzahuke nayo mugende muyisure mukore subscribe kugira ngo muze mwiteguye ibyo byose nabashimiye ibiganiro byacu nakagaruka ciao ciao murakoze.